umukobwa yarashyingiwe nuko nyirabukwe aza kumusura ngo rero hari mu gitondo kare asanga umukobwa acyambaye ubusa nuko umukecuru amubaza ati mwana wanjye se ko wambaye ubusa nuko umukobwa aramusubiza ati erega n'umwambaro w'urukundo nuko ubwo umukecuru abataye mu gutwi arirukanka no mu rugo ageze akoramo utwo yari yambaye twose nuko umugabo we umusaza abaratungutse aramaze ati none se ko wambaye ubusa aramubwira ati ariko ntubona ko ngo wari umwambaro w'urukundo nuko umusaza aramusubiza ati wari umwambaro w'urukundo ariko nuko udateye ipasi